Ayayayayay, rebera igihe nazengurukiye nkaba ngeze aha ngaha. Ndimo ndaragenda njyenyine ubu ngubu, kuko hano amajije no kurambirwa, kumva nanarushya aha mu maguru, nta n'umuntu uri kunganiza ubu ngubu. Mfite ka telefone waba nicurangira nkaba numva uturirimbo tugezweho ubu ngubu. Njye muhanzi hamwe umva apu ntabwo ari nziza nta nzi. Ashyize ku meza asora ibyo kurya hanze b'iki gihe si mwamwe. Kawa yendaye kongoza asize kurusha ubwenge. Ginde n'umugore wa se. Ngaho bose ntabwo ibi bintu nabyihanganira. Ah, tera n'umwakobwa ahambirwa ubutera yamuteye ibya n'umugore we n'undi mugore we. Ayayayay, ntabwo iyi nkuru nayihangana rwose. Nayibwiye amaguru ngo nyibwire amaguru, ngomba kuyibwira amaguru. Butera, butera, butera nzi amuhanzi butera. Niba ari ibyo ngibyo, noneho butera yaba ageze ahantu habi. Harya ubu bamwita ndera ngo ni Okama? Uwo muntu w'umugabo atingana na Okamara kenya nijya kubwira amaguru. Kumara wese amaguru yayirukanka none yabanje ingati byageze bite? Iwe, isi ubaye. Ahubwo se iyo nkuru icara yimbwire iyi. Ukuntu bimeze wowe? Eh, biki? Noneho butera na Okama. Ceceka, aho icara yimbwire neza. Sigaye hari abatinganyi, ntabwo wabyumva. Ni abatinganyi se wabyumvishe he? Ngo iki? Wabyumvishe he? Umva noneho niba utanabizi neza, Okama asigaye yararimbye ngo yateye butera ibyo wowe. Nyere ikimenyimenyi, nyereka ahantu wabyumvishe. Nzamwumvisha. Muri telefone se niho video urayifite? Yiyiyiyi. Video. Gusa ntabwo mfite video. Rega nakumvishije vuba, nagiye kugafata ku mudije zo nkumva. Wabyumvishe? Tuza wumve n'abagore be bombi. Ariko butere ya butere baramugoye. Aha. Ariko yaragowe. Ubwo ngubwo ukumva njye naba ndimo ndakubeshya. Ahubwo ikintu cya mbere twagomba gukora, twabaza butera Butera. niba ibyo bintu koko ari Kuko nimba ari byo. Ariko se buriya abaye yaramuteye ibyo akamutera ni Ibyo byakwita kinyendaro cy'umugabo kandi atari umugore, ahubwo ukamaho byibuze wenda abagore bo byo ni ibyanyu. Aho utangiye kurengera ikinyendaro cy'umugabo wawe kibaho. None se niba bamutera ibya akazanamutera ninde, urumva utari Ntabwo uzi ikinyendaro ikintu cy'umugabo. kibabaje, ntabwo uzi ikintu kibabaje. Igiki? Kuba butera baramuteye ibya n'abagore be. N'abagore be bakabatera amabya, kumva ibyo bintu bibaho wowe. Ariko butere yagorwa, yagorwa. Umva, ntabwo wowe wabyumva. Ayy, wajya kumureba. Baretse nkubwire, uzi ikintu njye nari ngiye gukora? Ntabwo njye numvaga imfura yanjye ya mbere y'umwana nari kuzamwita Butera, ariko Butera kubera ko Okama asigaye yabatera ibye, ndabiretse. Nta n'umwana wanjye uzigera mbyara ngo mwite Hari Butera. igihe asanga izina Butera atari ryo ryangiza, ahubwo wareka. Akaba ari ugukunda amafaranga kwa Butera. Njye naranabirebaga rata Butera. Ikindi Butera Ariko wabonaga- iki kintu ni igiheheza gishobora kuba cyanatinganyaho, kuko ejo bundi wumvishije induru yacyo. Ariko Butera nanone namubonye. Ahubwo ntabwo wowe wari uzi n'ahandi makuru. Ayahe? Uzi Butera wowe? Buretse weyame neza. Se Yamba nawe- amakuru nayakuri ubutuye. Butera waba warumvishije ejo bundi ajya hahandi kwa wa mugabo witwa Bicanga benshi, akamufatirayo ngo yagiye gutereta umugore wiwe. Ariko se Butera kanumva ari impande zose. Umva, ni indaya, nta n'ukuntu atajya ari gutinganya nawe kama noneho Mana kama yanjye, kama Mana ufite yanjye, Mana amafaranga menshi, kama ufite amafaranga menshi, ubwo n'ibigore byaravuze ati natwe ugomba kudufataho ukajya ukaduha amafaranga. Yaho kama ajya gutera ibya Butera, namara kubimutera agiye ku mugore we mukuru, agiye ku mutoya, ariko kama afite n'imbaraga y'ubutatu. Si ko gifite abiri yonyine, cyabakubitiye atatu icyarimwe. Bisi. Ntabwo ibyo bintu. Ariko ibyo bintu njyewe ukamubwiza ukuri, tugomba kujya kubaza Butera nimba koko umugore we. Jya kumubaza ibiki? Kubita iyo ndiba y'inka aho ngaho, ubu aho ngaho tunamuhamagara. Iyi si ntabwo ari telefone. Nimuhamagara, ngiye kumuhamagara. Ntimuhamagara, wipfusha ubusa amayinite yawe, urugo rwiwe aho ndi. Ntabwo nakemera ko tujya, agomba kuduza. Dore nguriya kwanza rero kuzamuka hariya ruguru. Genda. Isi wakicara akaza akadusanga. Njyewe ngiye kumuhamagara aze. Azamuka ajya he? Ngamuhamagara. Kuko umuheruka muvuganye ko mugiye gutembera, ubwo ngubwo niba twari twabivuganye, nkaba nazengurutse nkazenguruka nkababura, nkabanje nkagusanga aha ngaha, ubwo ngubwo niba akiriyo urambwira ko twaza wajya kumureba. Kwanza kuvuga kuva kwa mu kanwa ahantu kigira inyuma, reka kuno ituka no kunutsa kubera kuvuga amagambo menshi y'amabya. Ntabwo utaza kumenyera, ntabwo nzongera no kuguhereza amakuru yanjye. Kampamagara Butera njye mwibarize. Muhamagara umubaze. Ubundi se njye uraza kumbaza iki? Njye Ubutera arogara abagore banjye cyangwa undi? Ah, mva kiri gutinda kuyitaba. Biriho. Alo, ako nkawe iyo duhanye gahunda y'ahantu turi buhurire ukanga kuza ngo uhashyike kare, ubwo ngubwo bamva nta soni ufite. Banguka se nyine udusanga kuri cya giti tuvugane. Noneho ibintu nutabidusobanura neza ahita nkwirukana njye, ntabwo nakongera no kujya Uramwirukana se? nemerana nawe. Iwawe uramwirukana we iwawe rata Butera, uze kuza rata, ntabwo kikwirukana kuko si iwawe, si iwawe. Kanya se amayinite yanjye arimo arapfa ubusa. Ariko wayikuramo, ariko se wenda Ntagira, banguke se. Nazi, nazi, nazi. Ntabwo biriya bintu bya Butera njye nabyihangana. Gisubizo nahageze sha, munyangane nyine nabatsindiye. Kwihanganira, tukwihanganira iki ko tubimenyereye? Noneho ko mbona mwarakabye. Turabimenyereye. Iki se kandi? Igihe rero twigiraho inshuti nawe kumva umuntu Ako nanjye w'umugabo kace bugufi. aratingana. Uvuze ngo? Umuntu w'umugabo akora ubutingane. Ubundi wakicara ukabyumva. Icare. Nibyo mumamagariye. Ahasi ubundi wagiye kujya gutinganya na Bakama, ni abagore babiri ufite wowe. Njyewe? Wowe nyine. Njye ningana nawe kama? Kubera ko Bakama yakuryohewe, yahise ajya kugungura abagore ba, yahise ajya gutinganya abagore bawe babiri. Wowe ntabwo ubyumva, ngira ngo ahari umuntu arimo arabimubwira akagira ngo ni umuntu arimo aramubeshyera. Njyewe ntabwo naba ndimo ndakubeshyera kuko ibintu niyumviye byo byari sérieux. Si ubundi bisu ubundi kugira ngo n'umugabo abyemere, wamwumvise yandi. Ariko gisusu maguru, muri abagome. Ubu reba urugero twari dufite ubu rurarangiye. Ubu ushatse kuvuga ko Okama kenshi yamugezeho. Tubakumvisha ariko. Gabanya, gabanya. Kikaba twumvisha. Si abagore bawe ntabwo bazi? Ndabazi. Uwa mbere bamwitane? Keri. Uwa kabiri? Cyane. Aha. Abawe. Ati wowe si wo kwita Butera? Cyane. Tega amatwi ino ndirimbo wumve. Ese ngira ibintu muri kumva. Tega amatwi. Aho ni. Aha. Noneho ndiyabura, ntabwo ibintu. Ntabwo noneho ubu ngubu ugomba kudusobanura neza. Sobanura neza umuntu w'umugabo. Umugabo ajya gutingana. Ajya gutingana. Iwawe Ngenda bareka. turabizi haba amafaranga. Ngenda bareka, ntabwo ibintu bibaho. Ariko Njyewe ngomba kubarega, ntabwo ibintu njye nabyemera. Turega. Ngenda barega. Turambiye ibintu by'ubutinganyi bwawe. Twebwe tugiye no kugusiga tunigendera. Ah, mwe muretse kugenda, mwe muretse kugenda. Kubera iki? Njye ngiye kubaza, njye mpamagara umuyobozi aze adukirane. Njye ntabwo mwakomeza mujye no kunyerekera uwo muntu uvuga ngo yanteye ibyo ntagere kubona abagore banjye. Ibyo bintu bibaho? Ariko twumve. Njye ntabwo njye Wowe oya, mwe mwicaye ahaha, mbese ko ndamuhamagara kugira ngo ibyo murimo bibaho. Bahamagaye imbere. Ahaha. Hamagara uwo muyobozi. Ha, ntabyo wigeze. Halo. By'ubutinganyi. Waje ko ukamfasha wa muyobozi we, ko ngiye muhe n'ikibazo ubu ngubu rwose. Ngiyewe ndagize mpura n'ikibazo kigize rwose. Ubu turambwira ngo abagabo barimo barantuka. Hari umuntu bari bari kumwe, bafata ikintu bari kugenda baririmba ngo bakama ngo banteye ibya, ngo noneho bagerekaho n'abagore banjye. Urumva ibyo bintu? Utebuka wenda bafite, tebuka bansize ryarira. Ubu se noneho ndabigenda bacaye. Rwanda kure nirukanye. Ariko bisusu twamusiga, umva ngo duhamagaye ngo abayobozi, ariko tekereza. Maguru, nari nzi ko uri umuntu w'umugabo uzi kwirukanka, nawe rwagendaga arungurura arumbuza. Simoni, wowe urabona wakwirukanka ngo tukagera he? We muri mubi. Ga ubu se waturutse he? Nkawe umuntu aza yihuruza mu bantu. Ko mbona mwahagiye, muri mu biki mwebwe? Turi kuri ka siporo nyine, nari ndimo ndamubaza ukuntu umuntu w'amaguru Kandi manini kandi mwa bagabo. Wabona ari mwebwe mumbwe, mwabona mumucitse. Ducikane, ducikane. Ducikane. Umuntu muri kubeshyera ntinde? Muravuga ibiri byo cyangwa muri kubeshya? Hari umuntu wabwiye ducikara. Ndabona uko yabambwiye, ariko ndabona muri ngegera wanyu. Mwe muzi ngo rero muransize, ntabwo mwansiga muyobozi, dore n'abangaba barimo barambeshya. Ubu nawe umeze nka corona wowe. Ntabwo Gukwepa neza ugahita umugeraho ako kanya, ubundi wowe wajyaga he? Twibere kuri kashifoma none ndebe. Mujya gukoresha ifu. Biragaragara nk'ibisambo. Njyewe barimo barakomeza kumbeshyera, bambeshyera, bambeshyera, bambeshyera. Kandi Ngo magu ntabwo ibintu bibaho. Ntabwo ari njyewe. Magu ni No, wowe. Bagomba Wowe nyine kuntwara, bakaza no kundengana. Cyangwa ntabwo ari byo? Bikize. Nta kintu bakoze. Mvata nkubwire muyobozi. Uyu nguyu ngenda namuzi. Hata muyobozi kamubwire. Aho byagenze gutya? Muyobozi hata Rero kamubwire. njyewe bampamagaye, ndaza, mpageze banyumvisha ukuntu ngo banteye ibya ngo kukiza n'umugore wanjye wa mbere n'uwa kabiri. Ibyo bintu ni twebwe. Ni twebwe. Umva. Baguteye iki ngibya? Ibya ibyo nawe. Hano twebwe dufite None ufite ikimenyetso? Oh, kuri telefone yawe kiriho icyo bagicuranga gashya. Ibyo bavuga nibyo? Aha ngaha rero twebwe dufite indirimbo ducuranga. Ariko twebwe Ahubwo nawe uzayo hano utagenda wawe. Ntabwo ngengera ngahumva. Urumva atari umugore wanjye mutoya? Urumva atari ibyango muyobozi? Urumva uyu atari kutubeshya? Wabyumvishe? Ngo ibyangwe. Ni ibyango. Ibyangwe yabagamo. None ari Umva kutubeshya. rero wa mugabo, Ubu rero kubeshya abayobozi. Ngiye gutuma umuyobozi aza akanshinja icyaha. Ugiye guhanirwa Ngomba kumutwara. icyaha cy'imyaka 25, wikoreye umuyobozi agahaguruka mu biro umubeshya. Reka mbabwire, sibyo? Ntabwo Njyewe byakunda. Baje Inzego z'abayobozi. Baje banyumvisha ibyo kumfata nk'umujura, kandi njyewe nari ndi kukuregera. Weho Oya, urambwira mu biro. bagutware, bagutware. Tugende wana, ibyo tugende byihoreye wana. Ndihangana ntabwo izize umuntu wawe. Bararujyanye. Wowe shara umva. Uwakinye na benshi, ariko twebwe ntabwo tujya dukinishwa wa.